umwami Yesu ashimwe turashima imana turacyari mu mwuka w'amasengesho turacyari mu nzira y'amasengesho atangira umwaka ndashima imana kubgawe kuyarimo ndashima imana kubwo kwicisha bugufi kwawe nanjye twemerera imana ngo nizi nzira nizi urugendo nizi ibyiza tuzabona mu nzira nizi n'igishobora kuduhungabanya nizi byadutungura duciye bugufi tuyiyoboza duciye bugufi tuyiha imitima yacu n'ubuzima bwacu ngo tuzabibanemo imana ishimwe cyane imana nziza ndagushimira uyu munsi uduhaye w'amasengesho ndagushimira ko ureba buri muntu wese turi kumwe muri aya masengesho ndabigushima ndagusaba ngo ubuntu bwawe bugwire ku buzima bwe ubuntu bwawe bugwire ku buzima bw'uri wasenga azibuke ngo nta kiza nk'uko urugendo rwanjye naruragije uwiteka azabizirikane kandi yizere ngo warumvise mukanya rero umwami tugiye kumva irindi jambo ryawe dusengeramo bana n'umutima wanjye mana bana n'ibitekerezo byanjye kugira ngo ubone umuyoboro ubashe kuvugisha uguteza amatwi ugushaka atakuryarya avuga ngo uyu munsi vuga uko dusenga ushimwe uhabwe icyubahiro mukabwira ikaze mu izina rya Yesu amen amen Imana ishimwe turasoma Samweli wa kabiri igice cyaho ni karindwi no kuva ku murongo wa mbere kugera kuri cumi na karindwi reka dusome mu izina rya Yesu nuko umwami aba mu rugo rwe kandi Uwiteka muha ihumure ku babisha be bamugose bose iryo jambo ryibikeho Uwiteka muha ihumure ku banzi bari bamugose bose bukeye umwami abwira umuhanuzi Natani ati dore ubumba mu nzu yubakishijwe imyerezi ariko isanduku y'Imana iba mu ihema Natani asubiza umwami ati genda ukore uko umutima wawe ukubwira kose ibiri muri wowe ibitekerezo birimo genda ukore uko umutima ukubwira kuko Uwiteka muri iki gihe ari kumwe nawe iryo joro ijambo ry'Uwiteka ribonekera Natani riti genda ubwire umugaragu wanjye Dawidi uti kare muvugana n'abarebaga igihe mwaganiraga nabumvaga igihe yakubwiraga ibiri ku mutima we nabyumvaga nawe ndagutumye subirayo mu bwiruti uko niko Uwiteka avuze ngo mbese aho uzanyubakira inzu yo kubamo uhereye igihe nakuriye Abisirayeli muri Egiputa ntabwo nigeze kuba mu nzu kugeza ubu ahubwo nagenderaga mu ihema nk'ubuturo mbese abantu ahantu hose nakagendanye n'Abisirayeli bose hari ubwo navuganye n'umucamanza wese wa Isirayeli uwo nategetse kuragira ubwoko bwanjye bwa Isirayeli nti ni iki cyababujije kunyubakira inzu yubakishijwe imyerezi nuko umugaragu wanjye Dawidi umubwira utyo uti uko ni kuwiteka nyirenga bavuze ati uko we wabitekereje nagukuye mu rugo rw'intama mu bwungere bwazo ngo ube umutware w'ubwoko bwanjye bwa Isirayeli kandi nabanaga nawe aho wajyaga hose nkarimburira abanzi bawe imbere yawe ibaze nawe ariho ramwibutsa uko byagenze kandi nzaguha izina rikomeye nk'amazina y'abakomeye bo mu isi kandi nzatoraniriza ubwoko bwanjye bwa Isirayeli ahantu mpabashinge bahature haba habo bwite batazimuka ukundi kandi abanyabyaha ntibazongera kubaburabuza nk'ubwa mbere cakarongo aho hantu abanyabyaha ntabwo bazongera kubaburabuza nk'uko byagenze nk'ubwa mbere ubwo nategekaga abacamanza gutwara ubwoko bwanjye bwa Isirayeli kandi wowe nzaguha ihumure ku banzi bawe bose ndetse Uwiteka arakubwiye ngo azakuremamo umuryango kandi iminsi yawe nigera ugasinzirana na basogokuruza bawe nzimika umwana wawe wibyariye akuzungure kandi nzakomeza ubwami bwe nuko uwo ni uzubakira izina ryanjye inzu kandi nzakomeza intebe y'ubwami bwe iteka ryose
nzamubera se nawaza mbe azambere umwana nacumura wo gucumura yacumura nawe mwana w'Imana ubyumve nacumura nzamuhanisha inkoni z'abantu n'ibyago by'amoko y'abantu kandi imbabazi zanjye ntizizamwomorokaho nkuko zomorotse kuri Sawuli nagukuye imbere umva nawe Uwiteka byose arabyibuka inzu yawe n'ubwami bwawe bizahoraho bidakuka iminsi yose kandi intebe y'ubwami bwawe izakomera iteka ryose nuko ayo magambo yose nuko kwerekwa kose Natani abirondorera Dawidi Imana ishimwe cyane turi ku munsi wa kane wo kwiyiriza ariko mukuri ni umunsi wa gatanu w'amasengesho twatangiye ku cyumweru Yesu aguha umugisha Yesu akugirire neza wowe turi kumwe muri aya masengesho gusenga ndabikunda kuvugisha Imana ndabikunda nzi ko nawe ubikunda aho kwirirwa utekereza wibaza ushakisha ibisubizo gusenga aho kumene ku mutwe ushakisha ibisubizo by'ibintu utazi ntakiza nko gusenga ukabitsa Imana amasengesho yawe wahisemo neza rero nibyo turiho uyu munsi turiho turabitsa Uwiteka amasengesho yacu inzira zacu isashimwe hano hano tubonyemo umuntu witwa Dawidi mu ntambara ze mwihumure mu masezerano Imana imuhaye ku bwami bwe ndagira ngo nkwibutse iyo tubona intambara za Dawidi n'ibibazo byose byabaye mu bwami bwe hari igihe tugira ngo ni intambara nka ziriya z'ubutegetsi bwa Mali ibyabaye muri Chad ibintu nk'ibyo byose tukagira ngo ni intambara z'umubiri kuko zivugwa mu mubiri mu isezerano rya kera biba biri mu mubiri ariko ndagira ngo nkubwire mwene data igihe cyose ujabura urugero rwa Dawidi ukavuga abafilisitiya ukavuga intambara zagiye ziba mu bwami bwe ukavuga guhangana ukavuga biriya bibazo byuba mu mwuka ziriya ntambara ziri mu mwuka abafilisitiya bavuga abanzi bawe intambara zirimo zose ni intambara umwana w'Imana ahura nazo nibi ntabana b'Imana bahura nazo ubijyanye rero mu mubiri wa marabantu oya Dawidi ni ishusho ya Yesu ni ishusho y'ubwami budakuka ubwami bwa Yesu Kristo Imana ishimwe cyane ndakwinginga rero igihe cyose uzumva tuvuga intambara za Dawidi ntukaryoherwe n'intambara ugira ngo nize umubiri kuko aho batsembanye we wamara abantu sibyo bivuga intambara umwana w'Imana ahura nazo ziri mu mwuka buri kintu cyose kiriyo ushatse mu buzima bwawe wakibona kandi noneho ntabwo wakibona nk'intambara jyujya gushaka ibisubizo Yesu ashimwe nuko Dawidi anyubaka Dawidi ni igishushanyo cya Yesu ni igishushanyo cy'umuntu wahamagawe n'Imana n'intambara umwana w'Imana ahura nazo ariko n'amasezerano meza cyane Imana igirira uwo yatoranije Yesu aguha umugisha ubyakira naho ndi rero noneho rero Dawidi ni iki kintu tugiye kwiga uyu munsi mu ntambara nyinshi Dawidi yahuye nazo zimwe Uwiteka arazimwibukije mu bibazo yahuye nabyo byari byinshi bene data ikomeye yatangiye akiri kwasi arwana n'intare n'idubu wibuke neza ko Dawidi ntiyigeze yibagirwa iyo ntambara ubu wowe intambara wahuye nazo ugahura n'intare n'idubu kuko nawe urabifite waba ubyibuka shuti ntukabyibagirwe ntukibagirwe intambara zikomeza mu buzima bwawe ntukazibagirwe niyo mpamvu Dawidi mu ntambara ze yarazi gukurura insinzi mu ntambara ze yarazi kwibuka aho Imana yakomeye ku rugamba yarazi gukurura ati iyankijije intare n'idubu irya yaje ikamfasha kuki wabyibagirwa zirikana intambara wahuye nazo izavuba izakera ariko zizirikane wibuka Imana ntuzizirikane urira ntuzizirikane uvuga ngo mana yanjye we oya zirikana insinzi y'umwami Yesu Kristo mu buzima bwawe ndabikwifuriza mwene data uvuga uti Imana warahabaye mana wabaye Imana Dawidi rero mu ntambara zahereye iwabo nizo akiri ka apuranti gatoya hari intambara yahuye nazo
izo yahuriyemo n'Imana yarazi kuzibuka ariko ageze imbere izo zamurindaga zamufashaga kuzamenya ngo hari Imana yamurinzaho igiye kumufasha gutsinda umufilisitiya utakebwe uri husuzugura Isirayeli ari wende Goliyati. Icyo nkubwira ni iki, iyo wibagirwa vuba intambara ukarira ugasenga ukarira kubera ikibazo warangiza ukadepoza utubwo icyo tubaye tugiciyeho mwene data ntabwo ubu buzima uzabushobora kuko intambara z'ubu buzima yobu yaravuze ngo tukiri muri isi dufashe igihe mu ntambara imwe ivaho hazindi ariko niba uri uwibagirwa iza mbere iza kabiri uzazigira ute iza gatatu uzazigira ute iza kane uzazitwara mute ariko umuntu wese wibuka intambara yanyuzemo akibuka Imana ikomeye yamutabaye akibuka uko byagenze niwe utsinda n'izikurikira. Dawidi yatsinze n'iya Goliyati, Yesu ashimwe cyane ariko noneho iyamuzengereje yari ya Sawuli ariko wabubonye ko Imana nayo ubwayo ikibuka urugamba rwa Sawuli. Ntega amatwi nkubwira icyo Imana yambwiye kukubwira. Muzi ko tunyura mu ntambara twibwira ngo turi twenyine, muzi ko tugenda mu ntambara tugira ngo Imana ntabwo ibona ubwo bukene bwawe ibyo bibazo uhunyuramo. Uzi ko wibwira ko Imana itabizi, kwibizi kwibizi byaranarangiye izakwibutsa ngo ndibuka. Yesu ashimwe cyane. Icyama ngo ibyo bimenye umukozi w'Imana ejo yatwigishije neza yaravuze ngo twe ntabwo turababwira ibitangaza ahubwo turabababwira inzira z'ukuntu ibitangaza bizaza. Hari inzira mwene data uzanyura niyo batakubwira ngo ibitangaza niyo bataguhanura ibitangaza ndakubwiza ukuri kw'Imana ibitangaza bikazaza kuko wanyuze inzira y'Imana. Isirayeli yakundaga ibitangaza ngo nimuzane zana zana tubuze iki zana zana ariko nta na rimwe washakaga kwiga inzira. Jya wiga inzira. Dawidi yarazi inzira z'Uwiteka. None Uwiteka aramwibukije ngo na wa Sawuli nakuvanye imbere. Urumva Imana yo ntiyibagiwe ngo wigeze kugira umuntu kwanga, wigeze kugira intambara ikomeye, wigeze kunyura mu bibazo bikomeye. Narabibonye ubundabunda, narakubonye wihisha. Ariko mbabaza ikibazo, kuki Uwiteka atavanyeho Sawuli? Ubu uyu munsi Uwiteka araje aramwibutsa ukuntu yamukijije Sawuli n'intambara za Sawuli, kuki atari yaramumukijije? Ndagira ngo nkubwire ikintu, jya umenya inzira z'Imana. Hari intambara Imana idahita ituvana imbere, hari intambara Imana izi neza kurwana kandi zategekewe igihe cyazo. Cakarongo ngo zategekewe igihe cyazo. Haleluya. Hari intambara ugomba kwitwaramo nk'umwana w'Imana, hari intambara Imana irwanana nawe ikakubwira iti tugende turwane bucece, hari umunsi zizashira. Uyu munsi Imana iramubwira ibintu bya Sawuli kwitari yarabimukijije, kwitari yabimukijije. Ariko ndagira ngo nkwigishe inzira z'Imana, niyigisha nanjye. Uzi ko Dawidi yigeze kubona impamvu zo kuvanaho umwanzi, ariko Imana iramubwira iti urashaka iki? Ntugakore utyo. Mwene data ndagutangariza, niba hari ibibazo abakristu bagira no kwirwanirira, Imana igufashe. Bantwaye umwanya, bantwaye intebe, bantwaye ibiki, hingaze mpaguruke hanyuma noneho. Ariko ni ukuri, buriya ntabwo babona neza yuko ibi ndashaka kukubwira. Mu rugo rwawe, kuri ka kazi, hahantu hose tujya tuvuga, ku ishuri, ntukavuga ibibura. Rwana intambara uhamagara Imana. Niba hari ikintu gituma Imana tutayibona akaboko kayo, nuko twirwanirira, nuko intambara zitugera imbere tushaka ibisubizo. Wabwiye Imana, niko twabonye ku cyumweru. Bwira Imana. Dawidi yabwiraga Uwiteka, Mose yabwiraga Imana, iga kurwana bucece, ubwira Imana, ubwira Imana. Uzi ko ubwami bwari ubwa Dawidi, akuwambari ugahagaruka byibaza. Yonatani yigeze kubwira Dawidi ngo uzi ko ngo na data abizi kuzaba umwami? Ndabizi jyewe Yonatani umwana wa Sawuli, na data arabizi, arabizi ku bw'amarubwa. Muzi ko Dawidi yarazi ku bw'amarubwa, Yonatani yarazi ku bw'amarubwa Dawidi, Sawuli yarazi neza ko mu iherezo Dawidi azaba umwami. None ubwo uwo muntu ntabwo yari afite duruwa yo kurwana, ntiyari afite duruwa ahubwo yo kubigizayo. Ariko siko Imana yavugaga, suko Imana yagusezeranije ikintu, suko Imana igufitiye ikintu,
ugomba kurwana n'amaboko n'amaguru n'umutwe no uzakerereza isezerano uzakerereza ibyo Imana yakubwiye uzaha uzica benshi kandi uzikuzica na benshi kuko uzabushoje n'intambara Dawidi tumwigireho Dawidi tumwigireho muri uyu mwaka tumwigireho tumwigireho Imana iramubwira iti have wirwana gutyo Imana irabireba none ubu dusomye Imana imwibutsa nguzi ko abantu hose nari kumwe nawe nguzi ko za ntambara zose burya nari impare nguzi ko abanzi bawe bose baguteraga burya narebaga nguzi ko bya bintu byose byakuruhije tekereza ngo bwa bushomeri bwa burya narakurebaga za ntambara zose zawe narakurebaga bya bintu byose burya narakurebaga tekereza Imana irakubwira ngo yarakurebaga ariko aho nkubwira gene mu mwakuza kuko abana babana turaruhije hari gihe memlo passé itatwigisha kwirwanirira nkubwire mwene data kwirwanira ntacyo bizakumarira kuko ushobora kurwanisha umuhoro ukarwanisha imbunda ukarwanisha kanwa ukaganisha amaguru ukarwanisha amafaranga ukarwanisha no way ntabwo ibyo bikora rwana kumavi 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 ni ukuvuga iki gusenga nibyo dukora ubu ngubu humura ntacyawe kizagenda uwiteka rero aramubwiye reka rero tugere ku isomo nyirizina Dawidi mu ntambara ze zose buriya ni musoma gatandatu murasanga arangije intambara nashobora kubabwira isanduku arayicyuye ariko byatangiranye n'abafilisitiya ngo bamenye ko Dawidi bamwimitse abafilisitiya ntabwo ari Sawuli ntabwo ari Abuneri ntabwo ari Yowabu abo nabo bari ukwabo noneho abafilisitiya ingabo zangaga Isirayeli buriya hari ingabo zangabana b'Imana hari abadayimoni babereyeho kwirirwa batesha umutwe abana b'Imana ese urabizi ariko twebwe iyo tutajya mu mwuka ngo tumenye imyuka mibi ifata abantu turwanya abantu mwene data ava ku bantu muri uyu mwaka igakuva ku bantu intambara zawe nizibamwe abantu uzamara abantu igaguciye umwuka uti bafashwe n'ihe myuka bafashwe n'abahe badayimoni Imana iguhishura abadayimoni babafashe uko bitwa. Urase uzi imyuka urwana nayo uko yitwa. Ntukarwane n'abantu. Ntugateshe umutwe abandi. Cinzira y'ijuru, cinzira yo mu mwuka. Imana ikubwire ngo byitwa iki nawe kandi ikubwire witwa uyu. Imana izo ntambara zose yazirwaniraga Dawidi. Arangije arwanya abafilisitiya ngo baraza. Ngo bamenye ko Dawidi yimitse. Ese muzi ko iyo Satani azi uzaba we muri 2022. Satani yarungurutse ku intebe yawe. Iyo mvuze intebe simba mvuga position. Mba nshaka kuvuga icyo Imana yakugeneye bene data. Iyo Satani amenye icyo Imana yakugeneye, akamenya umwanya yakugeneye, akamenya ibyo izakuraga, akamenya ibintu biri mu nzira ku bwawe, areka abandi bose akaza kuri wowe. Ngo abafilisitiya barazamuka Dawidi abaza Uwiteka ati Uwiteka ntera abafilisitiya urabangabiza murumva azi neza yuko baje kurwanya ubwami bw'Imana baje kurwanya umurimo w'Imana ariko bene data nubwo bariho barwanya umurimo w'Imana Dawidi ntabwo yirwanirira gira icyo umwigiraho nubwo yasizwe nubwo ari Leon Roy nubwo bwamarubwe nubwo ijuru ryamusize ntabwo ari ugukubitagura intambara zose mwene data hari intambara zitari zawe hari intambara zitari zawe hari intambara zitari zawe hari intambara zitari zawe hari n'intambara zawe Dawidi yari yaramenye ngo hari intambara zitari ze kabone nubwo zirwanya ubwami yasigiwe hari utuntu tw'udutambara ariko hari n'intambara Uwiteka aramubwira ati Dawidi tera ndabakugabiza ntacyo byumvaho bene data mu rugamba mu rugendo muri 2022 menye intambara zikureba menye izindi ziriho zigutesha igihe menye ibindi bintu uri burebe uvuga uti ibi ntibindeba menye ibindi uza kubwira uti ibi ntibindeba gira ibintu ubwira gira utudayimoni n'abadayimoni n'utwuka tububwira uti no
ibyo hari kera ntibindeba bene data Dawidi abafilisitiya baraje ariko aracyafite umwanya wo kubaza uwiteka ngo uwiteka ntere urabangabiza bivuga iki inshuti ni ntere utari bubangabize ndabanshaka iki ninjya muri urugamba utabingabiza ninjya muri urugamba utarumbonamo ninjya muri bene ibingi butabimbonamo biragenda bite mwene data mu Kristo ibi birakureba umukristo wicaye uhagaze umaze gukizwa satani ashakisha iteka intambara koherezamo zitari zawe kugira ngo uzigwemo Dawidi ati ntere urabangabiza uwiteka ati tera ndabakugabiza Yesu ashimwe cyane ariko muzi ko hari ubundi yongeye kuvuga akamubwira ati urahindura strategy fukama muri 2022 ujye ubaza Imana intambara ziri zawe kuko kamere idutera kujya mu bintu bitari byacu tukarwanira iki twarangiza tukajya kuri iki twarangiza tukajya kuri iki nuko umubiri ugahora unaniwe ndakwinginga rwane intambara zawe Dawidi yaraze intambara rero yaraze ibintu ari burwane uwiteka akavuga ati ariko sinabikoherejemo yaraze nibindi akeneye approval y'Imana Yesu ashimwe cyane arahaguruka ajya kurwana aho ngaho ni muri gatandatu niba ntibeshya gatanu byarangiye atsinze abayuda nibo bari baramwimitse ariko noneho bigera igihe cyuri isanduku y'Uwiteka amaze gucyura isanduku y'Uwiteka muri gatandatu ngo agire ihumure mwene data ntushobora kumenya ko wagize ihumure utazi ibihe by'intambara ntushobora kugira ihumure ngo uri rokonese uri hagaciro uvuga uti Imana umpaye ihumure impande zose utarigeze umenye ko wigeze no kugira intambara ariko muzi ko buryo hari abana b'Imana batazi intambara atari uko zibuze oye kubera ko izo bajya amatarizo zabo batazi intambara Uwiteka yashyize ngo bazirwane batazizi pe ariko ntushobora kumenya ubutsinzi n'ihumure wagize utarigeze umenya ibibazo uzi ko Dawidi Imana yamuhaye ihumure akabimenya ngaho rero muri 7:7 ati nata ubu ngubu mfite ibintu mu mutima wanjye aho niho nshaka kubabwira ubu mfite ihumure muzi ko ihumure paraporo y'intambara zose yari yaragize ariko buriya tuvuze intambara z'abafilisitiya twavuze iza Goliyati twavuze iz'intare n'idubu ariko buriya ntabwo tuvuze iz'indani imbere mu bwami in abasirikare ba Sauli bahanganye nabe we yibereye aho ibintu byacitse abantu bahanganye ntabwo tuzivuze izo zose zari zirangiye ati mbonye ihumure atari ko dore nibwo yagize umwanya wo kwishimira inzabamo hari hano umubwiriza yigeze kuvuga ngo hari umuntu ngo wakoreye amafaranga menshi reka mbi paraphrase ngo akorera amafaranga menshi ngo ariko ikibazo nguzi ngo agira ibintu ngo ariko ntazagira inda yo kubirya ngo ikibazo ngo akabura inda yo kubirya muzi icyo bivuga ngo abantu bajya bagira ibibazo bituma n'ibyiza bafite batabibona Dawidi yagize ihumure rituma yibuka ko aba mu nzu y'imyerezi aratuza tumwigane nugira ihumure ukamenya ko Uwiteka yaguhaye umugisha ukamenya ibyiza ufite ugaha agaciro ibyo ufite ukamenya neza ko hari ibyo ufite abandi batagira ukamenya neza ko Uwiteka yakugiriye neza uzibuke kuvuga ngo ariko mu mutima wanjye harimo iki icyo nicyo nifuje ko tugira muri 2022 hamwe n'ibindi twavuze ndagusaba uzicare uvuga uti uzi ko mba mu nzu nubakiwe n'Uwiteka uzi ko mfite abana nahawe n'Uwiteka uzi ko mfite umugore nahawe n'Imana uzi ko mfite umugabo nahawe n'Imana uzi ko mfite akazi uzi ko mfite umwanya uzi ko mfite inshuti uzi ko ngira abavandimwe shima iby'Imana yaguhaye kuko hari igihe cy'intambara utazamenya no kubimenya hari igihe cy'intambara ushobora no kurya ibiryo ntihumve gu nicyo Dawidi ariho atwigisha ndakwifuza ngo mu ntambara zawe ndakwifuriza uzajye umenya gusenga ibi mvuga murabizi kubura umwanya wo kwishimira ibyiza ufite
Dawidi nta mwanya yagiraga yararyamaga akazi intambara mu gitondo akaba haje n'indi ariko zari intambara zishakwa n'Uwiteka ngo aneshe aneshe imyuka mibi haleluya ntugatinye intambara uko zizamuka ni kutsinda iyo myuka uko ziza ni kunesha iyo myuka uko ziza ni ko udomina uba hejuru y'iyo myuka nimukanga intambara zizamwe n'Uwiteka Yesu ashimwe watsindute se wahabwa ipeti ute utarwanya yemwe abari ku rugamba mwese mukomere wanesha utusu uhunga intambara gusa urwane izo wandikiwe izitariza buzirekira abandi Yesu aguha umugisha Dawidi abaza Natani Natani aramubwira ati uko nkureba Dawidi ishimwe ufite ukuntu nkurunguruka mu mutima wawe uziko umeze neza uziko nta birarane ufite uziko utunganiye Imana ibiri mu mutima wawe byanze bikunze biri mu Uwiteka genda ukore nk'uko umutima wawe ukubwira ariko buryo bahanuzi nabo hari igihe batabona byose Natani aragiye yaramubwiye ukuri Dawidi yaravuze icyama ngo nawe mu buzima bwawe wifuza ibyiza niki wifuriza Imana wowe niki gitekerezo kiza ufitiye ubwami ko kuba Imana igucugushije wowe nanjye ikatugosora ikadusimbiza kugira ngo ikure mu rukungu isigaze ibyiza yabona hari igitekerezo cy'ubwami ufite ni byiza kufite igitekerezo kiza cya papa ni byiza kufite ibitekerezo byiza bya mama wawe ni byiza uranabibagomba ni byiza kufite ibitekerezo byiza by'abavandimwe ni byiza urabibagomba ariko ubwami bw'Imana ni iki kintu muri wowe muri 22 uvuga uti mu mutima wanjye harimo gukorera Imana iki kintu mu ndiba yanjye Imana igingirira neza Imana yangiriye neza nanjye nzi ko hari intambara zanjye Imana irangije muri njye nibwira gukorera Imana ibi mu bwami bw'Imana nifuza ibi ese Imana ikureba irabona ubifite cyangwa irabona uri kuri za ntambara itagutumyemo inshuti z'umusaraba tureke intambara zitari zacu dutekereze niki dushaka gukorera ubwami tubitse iki ku bwami tubitse iki ku Uwiteka watugiriye neza aha Dawidi akivuga rero Natani aragiye akirambika umusaya Uwiteka azana iyerekwa ndagira ngo nkubwire ngo abakiranutsi baraganiraga igihe bariho baganira Uwiteka atega amatwi amaze gutega amatwi arabumva aravuga ati ndirahiye ku munsi wanjye aba bazaba banjye haleluya iyo tuganira byiza by'ubwami iyo tuganira dutekereza neza ntambereka vuga uti imbereka tuganira neza tuvuga ibintu byiza byo kubaka ubwami tutarwanira amashyaka yacu Imana itureba ikavuga iti ndabibona abana banjye muriho muravuga ubwami Uwiteka bareba ati ndirahiye aba bantu bazaba banjye Uwiteka yarumvaga ati buryo uzi kuganira numvaga ati Natani ariko subireyo ati kuba muri plani yanjye haleluya vuga uti muri plani y'Imana vuga uti mu mugambi w'Imana ati mu mugambi wanjye mwibuka umudamu wa Zebedaya avuga ati wategetse abana banjye umwe akajya iburyo undi akajya ibumoso buriya n'abakristu bazi yuko abashumba dutegeka tukaba tuza abazajya aha n'abazagaruka n'abazicara ariko muzi ko hari ibintu tutazi hari ibintu tuba tutazi byinshi Yesu yasubije uriya mugore ati uziko atari ibyo bitanga hari ukuntu byapanzwe Imana ibwira Natani urahishwe kugeza ubu ngubu nkubwira byinshi ariko nari ntarakubwira uko bizagenda reka nkubwire muri gahunda uko bimeze Dawidi genda nkubwire ngo siwe ariko ndamushima ndashima nibyo yatekereje kubw'ibyo biranshotoye genda umubwire gahunda mfitiye urugo rwe nibyo bindi byose twabonye vuga ati Dawidi uzi ko n'igihe cy'abacamanza nta wigeze ababara aho ndara nta n'uwigeze azamura urutoki ngo mbaze icyo kibazo wibaza mwene data muri 22 gira ishyaka ry'imirimo myiza y'abacungu gira ishyaka ryo kuvuga ngo nakorera icyo Uwiteka Imana yanjye kubw'ibyiza yankoreye iyo ndirimbo twarayiririmbaga muri katolika ndayibuka nakorera iki kubw'ibyiza Imana yankoreye gye nakora iki gye nayitura iki nakwitura iki Imana Dawidi naho yavugiraga nituriki mwene data mwaretse
tugashaka kwitura Imana. Mwaretse muri 2022 ikadusanga nibitekerezo byiza by'ubwami. Atari ibitekerezo biganisha aho dushaka. Aho nshaka ahamfavoriza oya. Ariko hazamura ubwami bw'Imana. Aho Imana ivuga iti ndabibona riri ibyo utekereza nta nyungu yawe irimo. Kuko Imana ibona byose. Mwaretse muri 2022 tugasenga tukaba Imana nshyiramo ibitekerezo by'inzira z'igisiyoni, nshyiramo ibitekerezo by'ubwami bwawe, nshyiramo ibitekerezo bigirira neza benshi. Imana rero iboneraho iti kuko watekereje neza. Reka nkubwire ibintu, Dawidi ni urugero rwa Yesu. Ariko birashoboka umutima wa Dawidi wawe ugira mu izina rya Yesu. Utekereza ibyiza. Umwana wawe ni uzanyubakira. Ti kandi humura nagendera mu nzira zawe. Kandi nzamukomeza. Gukosa yakosa nakosa zakoza nk'abandi. Icyo nacyo mujye mukimenya mwebwe bene data ba perfectionist. Burya mu nzu y'Imana abana b'Imana bahora bazi ko iyo bacumuye rimwe Imana ibavanyeho amaso. Abamaze gucumura gatatu bajugunywa. Nuko wa perfectionist. Imana yari izi ko Salomo yazacumura. Ko na Dawidi yarakosheje. Nacumura nzamufata nkuko abacumura bagira. Atari ko niwe uzabikora. Atari ko wowe. Umva nzakugirira neza, uzarangiza neza, uzasinzira neza, nzaguha abagusimbura. Murumva kugira ibitekerezo byiza ko bishotora Imana ikavuga byiza nibyo yari ibitse by'imyaka myinshi. Iyo dukomeje dusanga Dawidi rero ndangiza avuga ati nkanje ndindi. Dawidi yari umuntu w'Imana. Dawidi yarazi no gushima amagambo meza Imana imvuvugaho. Nkanje ndindi n'inzu yanjye kugira ngo ubumbwiye ibintu bizageza mu myaka 100 ubivuge. Mwene data ndakwifuriza ngo Imana iguhishurire ibiri mu myaka myinshi iri imbere. Ndarangije. Dawidi ni umukristo mwiza. Dawidi mubami bari imbere y'Uwiteka n'umwami mwiza. Njye kukubaza ikibazo dusenga. Ninde utakunda umukozi umwami umeze nka Dawidi? Ninde nawe ugomba kuba ufite nawe abakozi umwe babiri mu rugo? Ushobora kuba uyobora abantu 15, ushobora kuba uyobora 20, ushobora kuba ufite ibintu binini uyobora. Koko tuvugishije ukuri, namwe ba mama mushobora kugira umukozi umwe babiri. Ninde udakunda umukozi utekereza ibya shebuja? Ninde udakunda umukozi udakora mudapfana gusa ngo sheke irihe nimuhembe mbwira gusa nimumpereze? Ninde utakunda umukozi urenzaho akavuga atari ko na databuja afite ibimubabaza? Na databuza ibi bintu aba yabikoreye? Ibi bintu by'uru rugo bifite ababiruhira? Ninde umuntu udakunda umukozi umeze gutyo? Ninde muntu utakunda uwo mukozi? Dawidi nicyo mwigiraho. Yarazi kujya mu mutima w'Imana akibaza ati Mana ubabaye iki? Mana ubabaye iki? Kubona wirirwa uzerera nanjye waranyijije ndi mu nzu nziza nkaba narakize intambara. Ninde utakunda uwo nguwo? Mu bakozi bawe ninde utakunda umuntu nk'uwo? Imana yabonye Dawidi yibaza ibintu byizira avuga iti Dawidi inganze nkubwira ibyo narimbitse. Tugire gutekereza ku isi. Nimureke mu mirimo y'abacunguwe muri 2022. Imana igusangane ishyaka ry'inzu ya data. Ishyaka ry'inzu y'Imana. Iyo mvuga inzu y'Imana simvuga Omega Church. Ndavuga iby'ubwami. Iby'ubwami bw'Imana. Kwinjiza abantu mu bwami bw'Imana. Gufasha abantu mu bwami bw'Imana. Kugirira neza ab'inzu y'Imana. Buri muntu mu mwanya we. Imana ikurinde gukurura wishyira. Idukize gukurura twishyira. Idukize gutekereza iteka jyewe. Aguka. Uvuga uti ni izihe ntambara Uwiteka anyijije? Ni izihe ndwaniriye? Ese aho ngezeho mpagejejwe nande? Ese nzitura iki Imana ku byiza yangiriye? Ese njyewe ndatekereza iki? Nuko nguko tugiye gusenga uyu munsi. Mwene data, intambara zitari zawe zishyire ku ruhande. Saba imbabazi Imana ku ntambara itagutumyemo. Saba imbabazi Imana. Intambara zikurushya nijoro, zikakurushya mu gitondo. Ndababwira ukuri,
Dawidi namwigiye huko yabazaga Uwiteka ati ntere niyi niyanjye se nibise warabimbazemo hari ntambara zitari zawe hari ntambara zitari zanyu Satani akunda kubatesha igihe kudutesha igihe akadushyira mu ntambara zitari ngombwa kandi hari izacu twandikiwe tugomba kurwanana n'umwuka wera akatuneshereza ahasigaye twamara kuzinesha tukagira ibitekerezo bikeye Uwiteka nkwituriki Uwiteka kumpa ihumure paraporo ya biriya nibi nibi ngirene nshyiramo ibitekerezo byawe mbwira ibyo ushaka inspire moi mbwira ibyakunezeza muri uyu mwaka mpagarare nte nubake nte ngende nte nibiki bikuri ku mutima Mana data mu izina rya Yesu Kristo ndagushima. Dawidi ni ishusho yawe Yesu. Umwami Dawidi ni ishusho yawe. Ni ishusho y'umukristo ugendana nawe. Ni ishusho y'umwana w'Imana wakumenye. Ni ishusho y'umwana w'Imana uzi neza ko ariho kubwawe. Akora kubwawe. Ahagaze kubwawe. Ibyo utamugeneye ntiwabimugeneye ibyo wamugeneye wabimugeneye ni ishusho y'umuntu ugendana nawe turi mu masengesho umwami wanjye Dawidi nawe yararwanaga Dawidi tumwigiraho ko avuga ngo igisha ibiganza byanjye kurasana ku munsi w'urugamba Dawidi yarazi neza ko hari intambara atazarwana ngo azishobore atari kumwe n'Uwiteka Mwami dufashe muri 2022 mwami turwane izo watwoherejemo duhashye imyuka n'abadayimoni tuhashyire munsi ibirenge byawe kuko turiho turwane urugamba wadutumyemo mwami dukize mwami mu mvugo y'ubavuga ngo bakajoriti mwami abakomerekera ku rugamba kuko bagiye mu ntambara utabatumyemo tabara mwami wanjye tabara mwuka wera gira bumvanira ku rugamba gira bumvanira mu nzira gira bumvanira mwami mu manza zitari zawe mwuka wera rondora gira uvugana nawe gira uwo wemeza ngo ashyira hasi ibi gira uwo wemeza ngo ibibireke gira uwo wemeza ngo ibisi byawe gira uwo wemeza ngo ngwino mu masengesho nkubwira uko turi burwane mwami Imana ishobora byose Kucyumweru waratubwiye ngo ikibura nitubura ikintu twe kwitotomba twe gutukana mwami tuze imbere yawe nka Mose ati babuza amazi ntayo mbona sinza aho ari wateganije iki mana nanjye ndagusaba uyu munsi ngo abarira bose ko hari icyo babura bose mu rukundo rwawe basange ubabwire uburyo wabiteganije Mana cisha bugufu mitima yacu tumenye ngo hari uburyo urugendo rwacu warupanze hari uburyo wapanze imiryango yacu hari uburyo wapanze omega hari uburyo wapanze mwami ibyo dukora hari uburyo hari uburyo hari jambo wavuze hari cyo wavuze ejo watwigije ngo hari cyo wavuze ku bana bacu ngo dushakishe uko tumenye mwami igisha abakristo bankurikiye bose kubanza kubaza mana ko ntazi byose ko ntambizi byose ko byose ntabimenya none nakurwanya kuko ntazi uburyo wapanze ibintu duciye bugufi 2022 ujye utwibutsa aya magambo tubwire ngo Dawidi intambara zose zinari nzirimo narazirwanya ndangiza muhaye ihumure izina ryawe rihabwa icyubahiro Gira neza bankurikiye ngirira neza nanjye udushoboze 2022 rwane intambara zacu uduhinsinze uduhumure dushyiremo ibitekerezo by'ubwami bwawe tubishyire mu bikorwa tuzamura izina ryawe mu izina rya Yesu dusabye twizeye amen amen Imana iduha umugisha nahejo duhurira hano mu rusengero Uwiteka atugirire neza amen